nimugire muva ahantu byihutirwa mwihute muva ahantu ntihagire n'umuntu bacegera hanyuma gaje umuhamusike mwumvise neza yego wibyo wumva ibyo nkubwira mwihute cyane kandi ntihagire ikimenyetso na kimwe kigaragara urwo rukundo ukunda musaza wawe wumva wamaze kudesida yuko musaza wawe agenda agafungwa imyaka yo kubaho yose dore wowe niwagufunga rwose ntacyo byaba bikubwiye icyo nshaka ni ukugira ngo umutima wanjye ubohore iriya myanda yose naciyemo bira byose naciyemo uwiteka we umbabarire ubundi uri igiki nukuri ngenda kurakariye cyane ndakurakariye bitabaho kuko ukagenda ukaba ufite umwuzukuru nk'umunzanire ngo ureba nari nabuze n'uwo nabwira ngo nibona nanjye kuri botike anzanire ikibiriti kuko isura yanjye nyayo shiri nawe rero reka ngende tujye guteka sibyo dufata amaso tukicara turya hanyuma se tukabirya kandi ndashonje imvugira ibintu reka ntabwo dore uko bisangira dutuje amata ako uburinda bikumbuye reka njye gutegura ifunguro rero siko gifite nkakindindisha urambitse urananebuye oya shira umwana mu bigenda nico nize bino cyumva nyine nizo nkunda inkuni intoki zawe Sini ngombwa kujya kwitabira hanze. Zia. Oui, Ornella. Ese umukobwa wanjye. Yego. Ndakumva mafiye. Ndakumva 100%. Ariko rero reka ngusabe. Ihangane ubu ntabwo byakunda ko duhita tubana, sibyo? Ariko ndimo ndabyitaho kandi vanza gisubizo. Sibyo? Urakoze mukobwa wanjye. Ndagukunda. Sawa. Bye.
Ma. Ego. Ndabonekewe cyangwa. Ya ni njye mama. Wow, neza. Wow. Mama. Koko. Ni wowe. Mama njye. Ubuse nkubwiye ikinde kiki. Mwino twicara hano tutatwajya dore ndatetse. Icara. Kose mama yobiyotse wowe. Niko mwana ni wowe cyangwa. Mama njyewe. Reba imyaka ishize. Ndabizi wari umugore mama. Ndabizi neza cyane. Uragiye uranaye. Usigiye navuga ko wasigiye umurambo. Utabasha kwihagurutsa, utabasha kwijyana muri toilette, utabasha gute. Ariko rero mama, nta handi hantu umuvandimwe yagomba kuba afite security usibye mu rugo hano. Nta handi. Kandi ibyakurikiye ibyo nari ndimo warabizi neza. Mama, nta handi hantu rero nari kugira gute ari kumuzana. Gusa umbabarire mama kuba maze igihe kingana gutya utambona. Ariko ntabwo byoroshye mama. Ntabwo byari byoroshye. Natekereje nimba ndi mu muhanda cyangwa iki. Ugatinyuka kuko ukagenda. Imyaka igashira yindi gataka. Tasubije amaso inyuma. Mama uri mama. Watureze nk'umubyeyi. Zireza ko data. Mama yagiye tukiri batoya. Mama akagushaka, data akagushaka. Ntabwo ugeze uvuga uri mukada. Uri mama. Rero niyo mpamvu nanjye cyose nagutekerezaga mama. Ariko se. Usiko nahora. Usiko nahantu usirugo ngira. Uziko ngomba kugira ngo ndebe ko hari umuntu waba n'amafaranga ntingishe. Waragize ukagenda bimeze kuri ibi. Ariko rero nagombaga cyangwa se ngomba guhora mukuru wanjye. Ese ko mutarya ko mbona mwese murebana mu gaceceka bimeze bite? Tuje hano kwicara imbere y'amasorori. Wariye ni mbice neza. Gusa ngenda njye rukonera naho njangaka. Rigange ntako ntaba nagize rwose. Mba nagerageje nkamwinginga umwana ntabwo ashaka kurya. Nese uzi dukora iki? Namwongera inama dukora iki koko? Ngo wakwicara ukarya umwana amaze iminsi hafi ne yikinyiranyemo hariya. Uwarye bikamara kubumva utuje ufite amahoro. Ni urwo rwego bigezeho se? Kuri kw'Imana pe. Nge sinzi n'ikintu kimutunze. Ko numva bikabije. Aracyahumeka se? Humeka Rigange we simubona. Warafungiranye no gufungirana ahubwo. Niyo muzazaremera ko muganira. Reka da. Nge ntashobora kwemera ko ninjira no mu cyumba cye. Niba Ozil wenda amufungurira bakaganira wenda Ozil we yatubwiye. Njyewe narebye ikibazo kirahangaka. Kandi njye no ku muryango nkakomaga agaceceka. Nibura Ozil tumenye ko agihumeka. Arakuvugisha. Yuko maze umva nibura akuvugishije ukumva aracyahumeka. Aramvugisha gusa tumureke nta kindi. Ubuse tubigenze gute teta? Okay, mu burenganzira njye kumuganiriza. Njye kumuvugisha. Kuri kw'Imana ugiye wabukoze. Ubuse wamugani umuricara mugahumeka mukamira amazi bikamanuka. Twagize Imana se wakakumva. Ari mu gihe cyumba mu cyumba cyiwe. Ukuryo winjire hano. Gusa ugende witonze kuko nijoro nakomanza vuze n'umuntu rutewe n'ibintu yarahitwe yamuka ngende yarashaka. Bibaze ko ugeze ku rwego rwo reka ngiye mfite ukuntu ndi bumuganiriza. Shano kuri injira gutya utukatira hano cyumba cyane ubumoso bwawe. Uzi uyu mwana wanjye koko yapfa twabigenza gute yakwiyahurira muri kiriya cyumba koko. Sinumva ntabwo ikintu yabaye. Nibiri
biriya nyine byatubaye. Biriya byonyine gusa. Ntabwo bisobanutse. Yatabarese akumva teta nibura akamunzanira hano tugasangira. Sinzi ko inshuro teta nawe ari mwumve. Kubeza ukuntu afunga umutwe buriya bari ikintu. Nikomeze bira by'ubutesi buriya iyo yafunze umutwe nk'uko bivuze. Ko kundi yitetesha n'ibikiba byahagaze. Burya umuntu witetesha iyo yafunze umutwe ntabwo ushaka kumukura. Ntajya ava kwizima nicyo mfana nayo. Ntapfa kuva kwizima pe. Nawe Sinzi wambwiye kare kuri ibiki. Sinzi wambwiye kare mu cyumba y'ibiki. Ndabona yasohotsemo. Yasohoka se akaza akagira tudahari. Tuzakibona noneho cyananutse gusa aramwemerera. Basi reka dusenga Imana amwemerera asohokaze. Tutegereze turebe. Tukwiriye. Urabibasha? Ntabwo byarenga umuntu rwose. Niba bishoboye wenda. Mugiye kuvuga sibyo nuseke ugiye kukunza siko nakaje sicyo kiruta kaje oyase cyakagira ruta
Shani. Umeze ute? Umeze neza? Wambaye ubusasa. Si ukonje? Ukonje? Ugiye kujya nkorosa? Wabyo ugatungana. Ugiye gukira? Urarwaye? Si ibintu byose ni bimwe? Hari n'amasaro. Ibiro y'umuganga kudacamuza. Akamwitamo ko ibintu byose nshaka kubivamo. Ntabwo by'ibyaha. Sha. Aho ujya? Aho ujya? Numero. Yanze guca. Gatatu. Kabiri. Gatanu. Ukamutaba kuko nta yindi miti ngiye kugusaba ihambaye. Ngiye gukiza ibyo wangije. Wana yanjye. Sharo. Babarire. Babarire. Ariko gatiwica wajya kukamana ugahaguruka koko. Gatatu. Wa muganga kuko wambabariye ukamutatu. Gatatu. Rimwe gatatu. Cyenda kwitaho. Mwana mwicare rwose muramu. Sinzi impamvu nongeye gutekereza ku mwana wanjye. Muganga yambabariye akavura umuntu kuko wenda ko wabimeramo. Umwana. Nanjye ndamukunda maze. Si umwana wanjye yararokotse. Imbwa zaramuriye. Usanga mutoraguye. Gusa yaturakorwa nande muri biriya bishyimbo. Biriya bishyimbo ntibyari byeze ngo wenda nyirabyo yaza gusarura akakabona. Ruriya ruyuzi nta gihaza cyari kiriho ngo wenda baza gucunga ngo bakamuha. Ubukapuye kari kurira. Cyangwa se nibwo zarakariye. Barira basuye kuyakire. Reka uzabazwa ibyaha bibiri bikomeye. Nasoniye nawe ndakuzaba imbabazi. Yemeye kwiyana. Gusa mukuru wanjye sinzamubabarira. Yatumye n'umwana wanjye. Kubera amagambo mabi. Warumuye ikinyendaro. Aba. Sharon. Yakubuze. Gatatu. Mana yanjye. Kabiri. Sharon. Cyuka tuvugane. Ndagusabye baseriye. Baseriye. Nuko ndi waba umeze. Baseriye. Yagiye hehe? Gatatu. Rimwe.
Mubyeyi mwitaba yaravuze. Itaba yaravuze gatatu. Ndumva bikoreraga icyunga nkagenda n'ibikwihanganira gucibwa inyuma byari bizanye. Ibi nihanye ngomba kwihana byose. Ndabasa amavuzi wundi se ndabo. Zikasonya ntakabaza ikintu na kimwe. Umugabo ntacyo namubwira. Umukobwa kumusohora ahangaha ntigiye nyine ntibyahundi. Kumusora? Iryama byuke. Ryama. Ryama. Ndashaka kukubyutsa. Sibyo? Ndashaka kukubyutsa. Oya! Hey! Sharon. Mana, hano ubuzima bwamera kujya kubirangira. Uzamera neza. Sibyo? Ako numera neza ntuzongeye kumpemukira uzahita witahira, sibyo? Sibyo Sharon? Nyamenye kumbikira. Kora. Mana si umusenzi wanyumva. Mana ushobora byose. Mana uri mu ijuru neza. Irengagiza gukiranuka kwanjye. Ukoresha gukiranuka kwawe. Umbabarire Sharon musubize uko yarambeze. Ndihanye ndari. Imbaraga z'umwuka wawe biranizize muri iki cyumba. Zigize uyu mwana. Mana umbabarire amaraso ya ruhinja. Umbabarire amaraso ya mwana. Nsigaye ndyama nkumva amajwi y'uruhinja. Shani. Ndyama neza. Ndaje. Sibyo ndaje. Ndyama. Jyamba neza ku kitavunika. Jyamba kurisha umutwe wawe haruguru. Kuriya. Ndaje gushakira icyo kwirosa. Okay? Ndaje gushakira icyo kwirosa. Ndakugaburira, sibyo? Ndakugaburira. Ushaka kurya iki? Byose no gutakumva. Sinabikubwiye nakubwira inzara muzanye ibyo kurya turya ducicitse sibyo tubirye byose tubise ushonje uzabona nanjye yakukuzanira ibiryo so nakakuzanira mu bintu twiza kandi cicika ndigendera sibyo ndongeye kuvuga Seka.